Pasita, wowe iyo ushaka nko kuvuga ngo ngiye kuruhukamo, urabona nk'ubu ngubu njye nshobora kuvuga ngo reka ngende njye kuri pisine cyangwa se manuke ku gisenge ku mazi. Wowe ushaka nko kuruhukamo, ni iki kikuruhura mu mutwe? Nicara muri salo, ngafata Bibiliya yanjye, bakanzanira igikombe cy'icyayi, hasigaye ubuzima bukaba bwiza. Basi. Gusa. Ibintu byose bikajya ku murongo. Naba naniwe nkajya mu buriri nkaryama. Cyane cyane ubu ngubu ndi mu kiruhuko cy'izabukuru byo rwose. Ubundi nari naravukiye kuba umunebwe, uretse ko nkora cyane. Nkunda gukora ubusa, kuryama, nkunda kwicara nkasoma, no kwicara gusa nkareba hejuru ntacyo nkora, nkarota inzozi zitari buntere stress. Ntabwo ari inzozi z'imishinga. Oya, nicara ukumva gusa utekereza uko bizaba bimeze uri mu ijuru. Ujya ubitekereza se? Cyangwa kwa kwimajina? Oya, ntabwo hari ukuntu wicara, imiruho n'imihati yose n'imihangayiko ukabishyira ku ruhande, ukituriza tu. Ugatuza, ugaturisha umutwe, ukavuga mu mutima wanjye turiza muri iki. Imiruho n'imihati byose ubishyire ku ruhande, uturize muri iki. Rero njya mbikora rwose, nkicara ahantu nkahumuriza, nkatuza. Niba hari n'ibintu binduhura n'ibyo ngibyo byo kuvuga ngo wenda ngo nagiye, abantu benshi bibeshya ngo bagiye kuruhuka. Stress wari ufite zose urazijyanye, uzitemberana ku Gisenyi zikikurimo, ntiwigeze wicara ngo udistressinge, mbese uzikuremo, uzisohore, urelaxinge, aho ukagenda ukirukanka, ni nk'abajya kubyina ngo ukirangaza. Ariko ikibazo kiracyarimo. Uraza kuryama, nubyuka usanga iki cyicaye aho ngaho kivuye ngo ariko ndacyari. Unataha unaniwe. Nyine nibyo nkubwira, abantu benshi barakubwira ngo bagiye kuruhuka, bakaza bananiwe. Bakaza bananiwe. Ese bagiye kuruhuka iki? Ugeze gutwara imodoka amasaha nujya ku Gisenyi, ugeze Usizeyo ku amafaranga. Gisenyi, ugiye mu usizeyo amafaranga, kandi nabwo urimo kuruha, ugenda uva aha ngaha ujya hariya, ukagaruka unaniwe kuruta uko wagiye unaniwe. Ubwo rero ugiye wisigariye hano, nkicara imbere ya salo yanjye, nkagereka akaguru ku kandi, akayaga kakugeraho, ahumiriza, nkareba umujyi nicaye kuri balcon, wagaruka ugasanga ndi refreshed, nararuhutse pe, ntaho nagiye. Abantu bavuga ngo ariko kutajya utembera, ntiruhukira mu rugo. Rero tujya tubona iyi si yo hanze, uyikurikirana, ibintu byose uba ubizi. Ntabwo uyu ujya kuri social media ukumva utuziki se? Nk'imiziki nyumva iyo ndi mu modoka ngiye nk'ahantu, nibwo nshyiraho aya maradiyo. Rimwe nkaba ndi kuri Radiyo Rwanda, ubundi nasitara nkagwa iwanyu, nkagwamo, nkagenda. Ukayasitara. Yego. Iyo nguyeho nyine ndimo kugenda nkumva ivuga neza, ni uko ngwamo. Ukiyumvira. Imiziki nkayumva, ubundi kuri za YouTube ndi very selective. Ntabwo numva ibintu byose, nta mwanya mba mfite. Ntabwo wigeze ujya muri boîte, muri club, night club? Oya. Uretse za soirée z'i Butare. Mu gihe cyacu reka night club zari zitaraza. Rero zatangiye kuza narakijijwe, mbibonera kure. Niyo wampendahenda ntitwajyana. Oya, umva reka nkubwire pe, hari aho utazansanga.